Linda Afya. Kora subscribe, sabone. On a hill far away. Twongeye kubasuhuza mwese inshuti n'abavandimwe mudukurikirana ahangaha kuri Linda Afya. Rero nk'uko bisanzwe mu biganiro by'ubuzima bitandukanye tubagezaho, uyu munsi twabateguriye akamaro k'igiti cyitwa umuhangabazimu cyangwa se umuhanga, uburyo ushobora kukivurisha indwara zitandukanye ukoresheje ubu buryo bukurikira. Igihe wavunitse cyangwa se habayeho kwipfundikanya kw'amaraso, ufata agati k'umuhanga ukagatwika kakaba ivu itazi ku bandi, warangiza iryo vu ukarivanga n'amavuta y'inka, ugasiga ahavunitse cyangwa se aho amaraso yipfundikanyije iminsi mikeya, ukananywa umuti wakamuye mu mababi y'umuhangabazimu. Naho ibiheri, usekura imikamato itatu y'amababi mashasha y'umuhangabazimu, ukayafunguza litiro y'amazi, ukayatera aho ibiheri biri. Naho igifu gifite aside nyinshi, ufata umukamato w'amababi y'umuhangabazimu ukayatogotesha muri litiro y'amazi, ukanywa ikirahuri kimwe mu gitondo, ikindi nimugoroba. Igiti, igihe urwaye ibisebe, indwara y'uruhu n'uduhumyo n'ibihushi, utwika ibiti by'umuhangabazimu, ivu ubonye ukarivanga n'amavuta yo gusiga ku ruhu aharwaye. Noneho igihe warumwe n'inzoka, kwigomboza, igihe warumwe n'inzoka uvanga ibishishwa by'igiti n'amazi arimo kubira, unywa litiro imwe ku munsi. Cyangwa se tena igihe wavunitse, ushobora gufata ibishishwa by'igiti ukavanga n'amababi y'urugarura, ukabishyira ahavunitse kabiri ku munsi. Umuhangabazimu ukungahaye ku myunyungugu nka calcium, phosphore, zinc na potassium. Noneho mubikunde kandi mubizirikane, ujye ukunda kubirarikira n'abandi babikoreshe kandi ubibatumire, noneho nabo bajye barushaho kumva izi nama nziza z'uburyo bashobora gukoresha ibyaremwe bikabagirira akamaro. Uzaba uri gukiza amagara yabo n'ayawe. Linda Afya. Kora subscribe, sabone.